Oyes, reka wifuriza bro dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mudukurikira. Kuri agonde gusobanura amazina tugeze ku izina Brice. Ni izina rihabwa abana b'abahungu rifite inkomoko muri Ecosse. Mutagatifu Brice we yizizwa ku itariki 16 z'ukwa 11 buri mwaka. Brice guzamusanga ari umuntu atagira ubwoba yabakiri muto kugeza kuze. Mbese guzamusanga ari umuhungu wisanzuye kandi utagira ubwoba mu byo akora byose. Cyangwa namusanga ari umugabo nyine wisanzuye mu bandi udafite n'ikintu na kimwe kimutera ubwoba. Akunda kuba akora mu buzima bwa buri munsi, mbese ngo akenshi akunda kuruhurwa no gusinzira bitewe n'umunaniro. Brice kandi ari umuntu ushobora gucibwa intege n'ahantu aherereye, mbese bishaka kuvuga ngo yabonye environment nziza yo gukoreramo ahinduka umukozi ukomeye akanagera ku ntego ze yihaye, ngo ariko yari ahantu bamuca intege n'ubundi nta kintu apfa kugeraho. Brice kandi guzamusanga ari umuntu udakunda ibintu bidahinduka, mbese ngo aba yumva ubuzima bwahora buhendagurika kandi buhorana udushya. Iyo ari ahantu hatari ibintu bihinduka aba yumva hamubangamiye. Brice kandi ngo uzasanga ko uko ashoboye kugira ngo agere ku ntego ze, cyane cyane iyo afite abamwereka ko bamushyigikiye kandi batamurwanya iyo ari mukuru. Brice kandi ngo akenera kwigishwa kugira ngo azabashe kugera kuri byinshi, mbese muri rusange ngo aba ari umuntu ukeneye umuntu mukuru umuba hafi. Niyo yaba ari umugabo agakenera undi muntu mukuru ugenda umugira inama kugira ngo ubuzima butware ku buryo bworoshye. Ni umugabo uba ukunda umuryango we, ariko muri rusange ngo abarangwa n'amahane, cyane cyane iyo yasagariwe cyangwa yiyumvamo ko abantu batamwitwayeho uko bikwiye. Brice aba ari umukozi ukomeye witanga kandi akanitangira abandi bakanagira impuhwe muri rusange. Brice guzamusanga ari umuntu uba ukunda Imana muri rusange, ariko kandi ngo niyo yabivuyemo kenshi usanga yarabivuyemo burundu. Mbese ngo ubuzima bwe burahindagurika kwa kundi aba adakunda ibintu bitarimo impinduka. Reka dusoze dusuhuza abantu bose bitwa ba Brice, ababyeyi bafite abana bitwa ko, namwe muzi mu basangiza iyi nkuru bimenye kurushaho. Nawe izina wifuza gusobanukirwa bicisha munsi y'inkuru mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo, tuzagusubize twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Iyi ni Mvano TV, njye nitwa Alphonse, turabashimiye.